Pasa el micrófono, está fugando. Aquí la está fugando. Piringi yago. Muy de la ri. Piri panda. Soy de la ri. Ah, la ri muy bien. Pelari des. Voy de it. Ikini. Angalo más. Angalo. Banda kosik. Obela, obela. Aki ma ni fuga. Parimila. Kaya mumri yango ayu ti fomi. Loila. Lanki la ko. Karia yi. Solala bim. Shimelo ma. Susi kanga. Voy de la ri. Pil banda le. Voy go y go. Pelari yato. Igice cya kane no ku murongo wa gatanu ibuka ko ngaho sinasomye ariko yaravuze ngo kuko tutabwiriza abantu byacu wa kabiri kuko tutabwiriza abantu byacu ariko tubwiriza ibya Kristo Yesu uko ari we mwami natwe tukaba bagaragu banyu ku bwa Yesu aravuga ngo Imana yategese umucyo kuva uturutse mu mwijima ngo niyo yaviriye mu mitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Kristo Yesu Bwana asifiwe kandi ubwenge nabwo bukwiye gukoreshwa ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana ntiwamenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Kristo Yesu udafite ubwenge. Amen. Imana ishimwe cyane. Hamwe n'ibyo rero reka dusome mu magambo y'abakurambere bacu. Soma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Mu magambo tugiye kuganira rero natekereje kuko tuganira amagambo avuga ngo dufite umwishingizi w'ibibazo byacu muri iki gihe no mukindi gihe cyatambutse no mukindi gihe kizaza. Bwana sifiwe. Turamufite arahari. Kandi azayivuga akavuga n'izina ryiwe akavuga ati nije mwishingizi wanyu. Bwana sifiwe. Katusome igitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Ni igice cya 54 no ku murongo wa 4. Haravuze ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni kandi wimwara kuko isoni zitazagukora ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe n'umugayo wo mu bufakazi bwawe ntuzawibuka ukundi. Bwana asifiwe. Katubenga bavugaho gatoyo umugayo wo mu bufakazi bwawe ntuzawibuka ukundi. Mene data hano yatambutse ariko yasize umudamu ariko guhera umunsi atambuka izina ryahindutse mudamu yasize yiswe umufakazi. Iyo numva umufakazi twumva abafakazi njyewe nakuze ndi umwana w'umufakazi ibyo umufakazi ndabizi kandi imigayo y'abafakazi umugayo w'ubufakazi ndawuzi narawubonye. Suko nabivuga cyane ukavuga kuti wenda yawe nibibazo ariko umugabo w'ubufakazi uragoye. Bwana asifiwe. Umugabo w'ubufakazi bwawe ntuzawiba kukundi igihe nigishyika uyu mugabo wose w'ubufakazi uzibagirana. Bwana asifiwe. Katugende ku murongo wa 5 kuko umugabo wawe kuko umuremyi wawe ariwe mugabo wawe Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye. Wera wa Isirayeli niwe mucunguzi wawe azitwa Imana y'isi yose. Bwana asifiwe. Umuremyi wawe niwe mugabo wawe kuko umuremyi wawe ariwe mugabo wawe wera wa Isirayeli niryo zina rye. Kuko umuremyi wawe ariwe mugabo wawe Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye.
umugabo w'umwishingizi w'abapfakazi, umugabo w'umwishingizi w'abapapa, umugabo w'umwishingizi mu bibazo by'abamama, umugabo w'umwishingizi mu bibazo by'igihugu, umugabo w'umwishingizi mu bibazo byo ku isi, umugabo w'umwishingizi mu ngorane zose izo arizo zose. Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Niryo zina rye. Wera wa Isiraeli niryo zina rye. Bwana asifiwe. Yari kwabibwira Isiraeli ni igihe yari ishatse kwigira nabi, yari ishaka kuva mu maboko y'Uwiteka. Wera wa Isiraeli niryo zina rye. Kandi azitwa Imana y'isi yose. Kuri gatandatu yabaciye umugani ababwira ati, cyangwa se abagereranyiriza ibyari biriho muri icyo gihe. Arababwira ngo Uwiteka guhamagaye nk'umugore w'igishubaziko ufite agahinda mu mutima, nk'umugore wo mu rusore yasenzwe, niko Imana yawe ivuga. Bwana asifiwe. Ubwo bari bavuye, bari barenze umugore w'igishubaziko azakobwa nk'abandi kandi akabyara nk'abandi, ariko kubera kuko adafite ibitekerezo n'ubwenge ntaza yubaka agasenya urwiwe kandi arurimwo, abana bakamubura bamuruzi, n'umugabo akamubura akabigi ikirara akagendagenda, yabagiye guhaha akarara nihaho, abana bakarara ubusa kandi yagiye guhaha. Niwe mugore w'igishubaziko. Nguwiteka guhamagaye nk'umugore w'igishubaziko ufite agahinda mu mutima, nk'umugore wo mu busore yasenzwe. Uwo nawe arukwiwe. Bwana asifiwe. Aravuga ngo mbaye nkuretse akanya gato, ariko nzagukoranya ngufite imbabazi nyinshi. Nakurakariye uburakari bwinshi bituma nkwimamasa akanya gato, ariko nzakubabarira nkugirira imbabazi zihoraho, ni ku Uwiteka umucunguzi wawe avuze. Amen. Ni ku Uwiteka umucunguzi wawe avuga. Ku icyenda. Ibyo ndabihwanya n'umwuzure wo mu gihe cya Nowa, kuko narahiye ko umwuzure wo mu gihe cya Nowa utazongera kubaho ukundi, niko narahiye ko ntazakurakarira nkaguhana. Imisozi zavaho n'udusozi tuzakurwaho, ariko imbabazi zanjye ntizizakuvaho, kandi n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ntirizakurwaho. Ni ku Uwiteka ukugirira ibambe avuga. Amen. Bwana asifiwe. Niyo twacumura, niyo isi yaducunda ikatoroza hirya no hino, ariko dufite umwishingizi twamubonye. Yavuze ngo kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe, ni umuremyi yaraturemye, ni umuremyi, ni umuremyi wacu, kandi arasura tubera umugabo, ubundi kandi arasura tubera umwishingizi mu bibazo, mu gihe cy'ubupfakazi, mu gihe cy'intambara, mu gihe cy'ubukene, mu gihe cy'ubuhunzi, mu gihe cyo kwambara ubusa, mu gihe cyo kubura icyo turya, dufite umwishingizi bene data. Bwana asifiwe. Iyo bitaba bityo se nuko tuba tumeze, tugira umwishingizi. Bwana asifiwe. Aratwishingiye ibihe byose. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Dufite umwishingizi ukomeye kandi yaratwishingiye. Kwicumi na rimwe yaravuze ngo yewe urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe, amabuye yawe nzayateraho amabara meza, imfatiro zawe nzazishingisha safiro, iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana, naye ingabano zawe nzazishingisha amabuye anezeza. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ururugo nimba rwabuze nyirarwo w'umugabo, ariko hariho umwishingizi. Amen. Abana biwe bose, Bibiliya iravuze ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka. Bwana asifiwe. Nimba zabashyira ku ishuri rimeze rite, nimba zabaroza mu ikihe gihugu, nimba zabaheza buruse imeze ite, ariko Bibiliya iravuze ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. Amen. Bibiliya ikavuga ngo muzakomezwa no gukiranuka. Amen.
ngo agahato kazakuba kure kuko utazatinya muzaba kure ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Haleluya. Ravuga ngo hari bazaterana ariko sinje uzaba bateranije ngo nuzagukoraho wese azagwa ari wewe wazizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen, amen. Kuri 16 dore n'izure mu mucuzi uvugutira umuriro wa makara kawukura mu icyuma akoresha umurimo we kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura ariko ndarantwara bacuye kukurwanya izagira ikigutwara. Bwana asifiwe. Habe n'ururimi rwose ruzakoranira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage babagaraga ubu witeka kandi uko ni kugukiranuka kwabo guturuka hondi. Amen. Haleluya. Gukiranuka kose kuza guturuka ku Mana. Biri yavuga ngo iyo ukiranuka ugeze kugufa ngo nanje nzakwambika ikamba ry'ubugingo. Bwana asifiwe. Haleluya. Isaya 60 no ku murongo wa 21 zivuga ngo kandi abantu bawe bose bazaba bakiranutse bazaragwa igihugu. Amen. Ngo imwe ibabwira uko bazamera ngo kandi abantu bawe bose bazaba bakiranutse bazaragwa igihugu ngo bazabishamye nitereye umurimo w'intoke zanje mpesha icyubahiro. Haleluya. Ngo mutazagwira abo mu igihumbi ngo nawe woroheje azabishyanga rikomeye ngo naje witeka nzabitebusa igesha byo ni gisohora. Haleluya. Bwana asifiwe. Igihe ni gisika ibyo byose bizibagirana dufite umwishingizi bene data aza twishingira mu gihe cy'ingorane mu gihe cy'urupfu n'amakuba mu gihe cy'indambara dufite umwishingizi. Ariko rero bimeze bite abazabona ubwo bwishingizi cyane n'abakiranutse. Haleluya. Abakiranutse mufite ikicyo mufite amahirwe mufite icyo mubikiwe mufite icyo mwabikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Abakiranutsi bazaragwa igihugu ngo kugeza iteka ryose kandi ngo bazahindurwa ngo bazabishamye nitereye umurimo w'injoke zanje yewe ngo mbeshe icyubahiro. Haleluya. Ngo mutazagwira abo mu igihumbi ngo naho woroheje azabishyanga rikomeye. Umuririmbyi aravuga ngo turi ishyanga rye yironkeye kandi ngo yadukuye ku musaraba ngo yaje dushoreje iminyago ngo none tumuze tumwizere. Haleluya. Abakiranutsi mufite akamaro. Bwana asifiwe. Ariko muzahembwa iruta. Imana ni ishimwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bwana asifiwe. Abakiranutsi. Ezekiyeli. Muri Ezekiyeli aravuga ngo igihugu n'igikora ibyaha kikanshumura ngo nanjye ngakiramburaho ukuboko kwanjye ngo nkagikura urushingikirizo rw'umutsima ngo nkagisembamo abantu n'amatungo ngo nayo ngo ariko kirimo abantu batatu ngo Nowa na Daniyeli nayo ngo gukiranuka kwabo ngo kwakiza ubugingo bwabo. Haleluya. Bwana asifiwe. Urumva bakiranutse uko bazabamera bazabatorwa mu bandi. Bwana asifiwe. Muri intore z'Imana. Bwana asifiwe. Nicyo gituma muzamuvuga ijambo ntirigwe hasi. Bibiliya zitubwira iyo tusomye hariya mu gitabo cya Samweli iravuga ngo uwo mwana Samweli ngo yakoreye Uwiteka imbere ya Eli ngo kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume ngo Samweli arakura ngo Uwiteka abana nawe ngo ntiyakunda ko hagira ijambo na rimwe rya Samweli rigwa hasi ngo Abisirayeli bose ngo uhereye i Dani ngo ukageza i Berisheba ngo bamenye ko Samweli yarundukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka. Haleluya. Abakiranutsi ni uko niko muzamumera. Haleluya. Murabikiye mufite umwishingizi uzabishingira mu gihe cy'intambara no gihe cy'amakuba. Babyeyi abafakazi dufite ni umugabo wacu kandi si umugabo wa mama gusa ni umugabo wa papa ni umugabo wa mama ni umugabo w'abahungu n'abakobwa ni umugabo w'abasaza n'abakecuru ni umwishingizi wa bose ni umwishingizi w'abategetsi ni umwishingizi w'igihugu. Haleluya. Amen. Ni umwishingizi dukwiye kwiratana. Imana ishimwe cyane. Bwana asifiwe. Yabwiye Abisirayeli ngo yewe urengane icyo gihe bamaze bariko batahukaga bariko banagaruka itegeko ryari rimaze gusohoka igihe cyakuru yarabwira ngo yewe urengane ku 11 twasome ngo yewe urengane ngo aze guhunga banywa ni kuba umuyaga ntuhumurizwe ngo amabuye yawe nzayateraho amabara meza isifatiro gazari zarasenyutse zarasenyaguye ngo nzayateraho amabara meza ngo ifatiro zawe nzazishingisha safiro
ngo minara yawe nzayubakisha amabuye abengerana, ngo n'ingabano zawe nzazishingisha amabuye anezeza, ngo abana bawe bose muri icyo gihe ngo bazigishwa n'Uwiteka kandi ngo bazagira amahoro menshi, ngo bazakomezwa no gukiranuka. Urumva ikintu kizatunga abantu bonus fu, ngo bazakomezwa no gukiranuka, agahato ntikazaba kakibariho, ngo agahato kazaba bakure kuko batazatinya, ngo kandi bazaba kure biteye ubwoba kuko bitazabegera. Bwana sifiwe. Bakiranutse nuko niko bazamera, naho niho bazabarerera, niho bazabarerera abana babo. Bwana asifiwe. Abana tubarerera mu gukiranuka, umwana warerewe mu gukiranuka aza kurameze cyane. Bwana asifiwe. Reka rero n'amasaha y'umugoroba kandi numve mwene data ari inyuma tubwiriza amagambo y'Imana, ariko icyo nashatse kubabwira mumenye kuko dufite umwishingizi wo mu gihe cy'ubupfakazi no mu gihe cy'ubupfuvyi no mu gihe cy'indwara. Dufite umwishingizi, abe nanjye yaranishingiye igihe nari mutoya ndi mfubyi aranishingira, none nanjye ndi umugabo. Bwana asifiwe. N'umwishingizi, dufite umwishingizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngo kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe, Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye. Uwo mwishingizi niryo zina ryiwe, Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye. Kandi ngo azitwa Imana y'isi, ubera wa Isirayeli niwe mucunguzi wawe, kandi ngo azitwa Imana y'isi yose. Nibwo yambabwiraga ngo Uwiteka ngo aguhamagaye ngo umugore w'igishuba ziko ngo ufite agahinda mutima ngo nk'umugore w'umusore wese ngo ariko ngo mbaye nkuretse akanya gatoya, yabaretse umwanya muto wese imyaka 70 ngo mbaye nkuretse akanya gato ngo ariko nzagukoranya ngo ngufitiye imbabazi nyinshi cyane. Amen. Ngo ibyo ndabihwanya n'umuzure wo mu gihe cyano, ngo kuko narahiye ko umuzure wo mu gihe cyano utazongera kubaho ku isi, ngo niko narahiye ko ntazakurakarira nkaguhana. Imisozi zavaho n'udusozi tuzakurwaho, ngo ariko imbabazi zanjye ntizizakuvaho, kandi ngo n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ngo ntirizakuvaho, ngo niko umucunguzi wawe avuga. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Dufite umwishingizi ni muwumure, nimba bafa baye bafa bariko baratabaruka koreza mu bwami bw'Imana, nawe imfubyi zifite abazirera zifite umurezi wazo. Bwana asifiwe. Arahari umwishingizi, arahari, azazirera ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. Imana ishimwe kandi Imana tugasarire. Amen. Kugira ngo data we ishambo rivugirwa ahantu, indirimbo ziririmbirwa ahantu, zumvikane mu ijwi rya uri Imana ivuga mu buryo bumwe cyangwa ubundi, urekere tam primera risenera utererme de fomea uri Imana igira neza data. Imbaraga zibahora, imbaraga zitegeka, imbaraga zisura. Uwiteka we shimwa Yesu. Hari imitima ikwiye kuzuka muri uyu mugoroba, shimwa imitima alibeya dakimitera, ureka imitima yacu Mana yongere ihumurike kandi yongere izuke. Hari kiza kizura n'ijwi ryawe kandi uvuze nta kitaza Mana ikintu cyose cyumva ijwi ryawe. Il paste la fe Espera di detan de kelari me sanseba de kelari me di metaya ure kegwe jawe data ringurai esbi jawe na ma isambar jawe data we di manuke arama za futs di manuke Hello.
Sengen ni dagza baba hezik sirima takiba. Data ndakushimisha. Kuneza yawe.